reka tubivugeho ubu metre mubinyemereye ibyo bya system z'amabanki kubera ko mwabikozemo igihe kirekire mwakozemo za audit mwakozemo ubu consultant sinzi consultant mu Kinyarwanda umuntu yabivuga ariko ni ukuvuga umuntu wo hanze ujya gutanga ubwenge bwe cyangwa se ubumenyi bwe kugira ngo afashe icyo kigo kuva mu bibazo cyangwa se ku imizamukire myiza. Metre ibintu by'amabanki ni biza ko mukomoje kuko turi muri iyo ntumbero y'ibikoresho bya FPR byo kugira ngo amafaranga ave mu banyarwanda yiyerekezaho. Ikoresha rero uwo muyoboro wa banki cyane cyane banki ya Kigali tuzi ko twese ko ari ya FPR. Rwose ibyo ni ibintu twe tubireba nigeze no kubikoraho ikiganiro hano burya itangazamakuru sindirambyemo ariko iyo ngiye kureba nsanga ubuzima butandukanye bw'igihugu bwose naragiye mbukoraho ubushakashatsi mu rwego rw'itangazamakuru. Nigeze kugaragaza ukuntu Banque de Kigali yahawe ibintu mbese by'umwihariko yo yonyine gufata amasoko yose ya leta. Iyo uvuze leta uvuga leta ya FPR uvuga FPR. Ni ukuvuga ko banki ya Kigali ariyo inyuzwamo systeme zose za leta. Ni ukuvuga amafaranga atangwa n'abaturage avuye muri biriya ni ukuvuga niba hari imishinga ya leta igomba gushorwamo amafaranga agomba kunyura muri banki ya Kigali. Niba leta igomba kwemerera abantu inguzanyo runaka binyura muri banki ya Kigali. Ibyo bintu wabaye iyo systeme y'amabanki urayizi yo mu Rwanda. Ibyo bintu kuki hari andi mabanki, hari amabanki y'ubucuruzi sinzi niba igikora niba itarazimye, ngira ngo hari nayo FPR yagiye imira. Ibyo bintu si umuyoboro ukomeye cyane utuma FPR nyine ishobora kunyunyuza ubukungu bw'abandi hirya no hino kugira ngo bwiyerekezeho. Urakoze bwana Simpunga. Wenda ibintu by'amabanke umwanya dufite ni mutoya. Ubundi ni isomo njya nigisha muri university ku bijyanye n'imicungire y'amabanki. Ni isomo rufite credit 6. Urumva mu gihe dufite gitoya ntago umuntu yabisobanura ku buryo bwimbitse. Ariko wenda mbere yo kuvuga ibintu bya beka n'uburyo yabonye uriya mwanya, ndagira ngo mbwire abanyarwanda ubundi beka kuva na kera yari banke nziza, yari banke y'Ababiligi. Njye nagize n'amahirwe mu gihe nakoraga niga cya cyiciro cya maîtrise, mu kurangiza nakozeyo stage muri beka, ariko icyo gihe yayoborwaga n'Ababiligi. Yewe twari dufitanye n'imishyikirano kubwo nashoboraga no kubonamo akazi kubwo nakungiriza umuyobozi wa beka. Urumva ko ibyo bintu bya beka mbizi cyane. Wenda hari ibintu nashobora kuvuga kubera ibanga ry'akazi, ariko nibyo navuga ibyo iki gihe beka ikiri y'Ababiligi. Ngira ngo mu rwego rw'amategeko nta n'uwagira icyo ankurikiranaho kuko iyo beka ni yari iriho icyo gihe n'iriho ubu ngubu ntaho bihuriye. Icyo gihe rero nagize amahirwe yo kwinjira mu mikorere ya beka nk'ibanke rwose yacungwaga neza, ariko bamaze kugenda habayemo ibibazo. Kuko niba ari banke irimo leta, ubanza leta ubu ngubu ifitemo imigabane hejuru ya 50. Ni ukuvuga ngo
leta niwe munyamigabane usumba abandi majoritaire. Ni ukuvuga ngo n'ibyemezo byose bifatwa bijya mu mucyo wa leta tuvuga ngaha ni FPR. Icyo gihe rero iyo bigenze bityo, banki iba itangiye guta umwimerere wayo mu micungire ya banki. Umwimerere w'imicungire ya banki ni iki? Umwimerere w'imicungire ya banki ushingiye ku gisobanuro cya banki. Banki ni iki? Banki ni ikigo cy'imari cyakira amafaranga y'abantu bafite amafaranga menshi badashobora gukoresha, bakajyana kuyabitsa muri banki, hanyuma ikayaha abandi bantu bafite ikibazo cy'amafaranga bashaka gukora imirimo ibyara inyungu. Ngicyo igisobanuro cya banki. Ni ukuvuga ngo muri banki hagiyemo abahuzabikorwa babiri, hakiyongeraho uwa gatatu ari we leta. Ni ukuvuga ngo hari abakiriya uzana amafaranga akajyana muri banki, na wa wundi uzaza kwaka inguzanyo muri banki, hakaba banki, hakaba na leta igomba gucungera amabanki. Beka rero nk'uko wabivuze, isa nk'aho ariyo banki yahawe bya bindi bavuze imirimo cyangwa se ibikorwa byose bijyanye n'akazi gakorwa n'amabanki. Ibi bindi kuvuga ntabwo ari ugusebanya. Iyo ugiye muri Kigali ukareba abantu bajya ku murongo bashaka amafaranga muri banki, ari ababitsa cyangwa ababikuza, ushobora kugenda ukamara nk'isaha, amasaha 2-3 batarakukorera ibyo ugomba gukorerwa. Ariko bajya mu yindi banki ugasanga nta n'umuntu uhari. Ibyo byose ni ukuvuga ngo imishahara inyuzwa, abantu bashaka inguzanyo cyangwa se niba hari amafaranga, wenda niba banki y'igihugu, banki nkuru y'igihugu ishaka gutanga bya bindi bita impapuro z'amafaranga, des obligations cyangwa les bonds, usanga ibyo byose binyuza muri beka kurusha ku yandi mabanki. Icyo gihe rero cyabaye n'iki? Ni ukuvuga ngo hari amabanki yasubiye hasi, banki ya beka ijya hejuru. Icyabaye n'iki? Dufite beka yitwa banki y'igihangange, ariko buriya bushakashatsi bwerekanye ko banki ya beka imeze nka wa munyeshuri w'umuhanga mu baswa. Sinzi nabyumvikana. Dufite banki yitwa igihangange mu Rwanda, ariko yagera muri Afurika ikaba banki y'196 ku mabanki 200. Ibyo byose rero byerekana ukuntu sisiteme y'imicungire y'amabanki mu Rwanda ari ikibazo, uhereye no kuri ya banki ya beka, kuko niba ari banki ikora neza ntabwo yagombye kugira uriya mwanya. Birumvikana rero, niba dufite banki ifite umwanya nk'uriya, ndagira ngo mbwire n'abantu badukurikira, uriya mwanya uko utangwa, hari ibintu bigenderwaho bashingiye ku micungire ya za banki. Hari n'ikintu bita nka test de resistance. Test de resistance ni iki? Ni ukuvuga ngo barareba banki, iyi banki igeze mu bihe bikomeye, ese iyi banki ishobora kubyitwaramo neza? Ubwo abakoze iya raporo bahasanze habaye test de resistance, hakaba nk'ikibazo kigwiririye amabanki mu Rwanda, hakaba nk'ikibazo wenda nka beka, abantu yahaye inguzanyo ntibashobore kwishyura, basanze beka idashobora kwitwara neza. Hakaba nk'ikibazo ubukungu bw'igihugu bukagwa hasi, cyangwa se hakaba ikibazo cya politiki, aho abaturage bumva
badafite umutekano ku buryo bumva bagomba kugira amafaranga yabo bakajya kuyabikuza muri banki. Ese beka iramutse itunguwe abakiriya babo bose bagahaguruka bakaza ati turashaka amafaranga yacu, ese beka ifite ubushobozi bwo kuba yatanga ayo mafaranga? ngira ngo ni ibintu byinshi biherwaho kugira ngo barebe uko banki icunzwe n'ukuntu banki ishobora guhabwa amanota mu ruhando rw'andi mabanki. Ikindi wagikomojeho ni ibintu bijyanye no gutanga inguzanyo. Ndagira ngo mbwire abantu badukurikira, dushingiye ku buryo ku gisobanuro cya banki, buriya akazi gakomeye banki ikora ni ugutanga inguzanyo, ni nayo nshingano ya banki. Ibyo birebera he? Niyo urebye ishusho y'umutungo wa banki, ni ukuvuga ngo pila ya banki asset, usanga 75% bigizwe n'iki? N'inguzanyo. None se niba izo nguzanyo zidatanzwe neza, ikibaho ni iki? Ikibaho ni uko hari abantu batazashobora kwishyura. Niba badashobora kwishyura, icyo gihe banki izagira ibibazo. Twarabibonye abantu bahabwa. Aho hantu turahagaruka, ndagira ngo ukivuga kuri ibyo by'amabanki, hari ikintu cyantangaje nyine muri ubwo bushakashatsi nigeze gukora kuri ibyo bigega bya banki, aho nasanze ibyo bigega byose by'inguzanyo, ibyo bigega byose bitanga amafaranga mu baturage bishyirwa muri beka, noneho bigatanga izo nguzanyo ku buryo inyungu zose zivuyemo zigaruka muri beka. N'izo nguzanyo urebye amafaranga yose yo mu baturage akaza anyuzwa muri beka. Nakozeho ubushakashatsi nsanga ibigega hafi byose, umubare w'ibigega bibaho ngaho mu Rwanda ni byinshi cyane. Ibigega ejo hazaza, iterambere fund, agaciro. Abadukurikiye bari kubinyandikira bati amafaranga ashyirwa mu gaciro fund akava mu baturage ajya muri beka, akava muri beka ajya hehe? Yageze muri beka nako bayageze muri FPR. Hari ibigega byo kuzahura ubukungu, hari ibigega bya BDF, ibigega bya za FARG, ari amabanki ya za aya mabanki y'abarimu, za sako zose zitandukanye z'abantu. Hari aya masoko atandukanye y'ibice bitandukanye by'abanyarwanda. Ibyo ngewe mbona ari apartheid, biriya bintu byabayeho muri Afurika y'Epfo, sinzi ukuntu byagarutse mu Rwanda, byo gushyiraho bamwe ngo murahahira abandi mwe ntimuhemerewe. Muri Afurika y'Epfo niho nayibonaga, hari amasoko y'abazungu, hari n'andi y'abirabura. Ni ibintu twebwe iyo tubyumva nkatwe tuba hano mu bihugu byateye imbere, turibaza se ibyo twumva nibyo koko? Ariko iyo ngize amahirwe nkabona umuntu nkawe uri aho ngaho, ubibamo, wabikozemo, ubihahiramo, nawe bigiraho ingaruka, aba ari amahirwe kugira ngo nibura dushobore kubyumva. Uko kuntu leta igenda igafata ikintu cyitwa amafaranga cyose ikakizana ikakinyuza muri beka kugira ngo amafaranga yinjire muri FPR, ibyo bintu biteye isoni muri iki kinyejana cya 21. Ni ibintu bikomeye, kuko bisa nkaho u Rwanda rufite, navuga ngo leta muri leta, kuko tuvuze leta izwi, iyi tujya tubona ba Minisitiri Shyaka uko bakora turabizi,
tukaba n'indi leta itazwi nyine ku buryo bw'amategeko biko birumvikana, ariko mu buryo bw'ukuri irahari, ayo leta ya FPR. Ni ukuvuga ngo rero hari bwa bukungu bw'igihugu ubu tubona nyine bibayabaye, ariko hari n'ubwa bukungu bwa FPR. Hari n'abantu babivuga kandi bishobora kuba ari nabyo, ko muri iyi minsi bishobora ko na FPR nayo ishobora kuba inahembwa n'abakuze kuko irusha n'amafaranga igihugu. Murumva aho ibintu bigana. Aho rero bigana ni hehe? Aho bigana nuko usanga igihugu, ubukungu bw'igihugu bufite ikibazo, nuko usanga ifaranga ry'igihugu ritangiye guta agaciro. Ibintu twarabibonye ukuntu ku isoko ibiciro bimeze bite. Twabibonye ukuntu ku isoko ibiciro byazamutse. Kubera iki? Ntabwo abaturage bafite ubushobozi bwo guhaha, bya bindi twita pouvoir d'achat. Ikindi kandi kinakomeye, ibi bintu bibangamira muri rusange politike y'ifaranga. Ndashaka kubwira abantu badukurikira ko ikintu cyitwa politike y'ifaranga, ikintu cyitwa ifaranga ni ikintu gikomeye mu bukungu bw'igihugu, ni ikintu gikomeye mu busugire bw'igihugu, ni ikintu gikomeye kugira ngo ubukungu bw'igihugu bwaguke, bugire n'igihagararo mu rwego ari mpuzamahanga no mu rwego rw'akarere. Nagira ngo nabwira n'abantu tuganira kandi kuganiriza, ejo bundi hari ikiganiro mpaka cy'abantu bize iby'amabanki, twari tukureba ibintu bijyanye n'agaciro k'ifaranga n'akamaro k'ifaranga mu bukungu bw'igihugu. Twageze aho hantu tuvuga ku kintu cy'Ubushinwa. Hari abantu bari bavuga ati Ubushinwa mu myaka 30 ubukungu bwabwo kuzaba kibaye igihugu gifite ubukungu bukomeye kurusha ubukungu bwa Amerika. Ibyo bintu twabigiyeho impaka, ariko njye ntabwo ariko mbibona, nako nabwiraga abagenzi banjye. Nkabwira nti kugira ngo Ubushinwa uko ibintu bimeze ubu butere imbere, ni uko Ubushinwa bwagira ifaranga rifite agaciro mu ruhando mpuzamahanga. Ndavuga iya faranga rya yuan. Ubu ngubu ifaranga rifite agaciro mu ruhando mpuzamahanga ni $. Ubu ngubu ifaranga rifite agaciro mu ruhando mpuzamahanga ni ya faranga y'Abanyaburayi. Ubu ifaranga ry'Abashinwa ku rwego rw'isi, ibyo bita devise de réserve, amafaranga mpuzamahanga y'agaciro akoreshwa ku isi, Ubushinwa bufite 4% bw'amafaranga y'agaciro akoreshwa ku isi. Nanjye nabwiraga abantu rero ibyo ntabwo bishoboka niba Ubushinwa butagerageje ngo bugire ifaranga nibura rigerageze kwingayinga $, cyangwa iriya faranga navugaga ry'Abanyaburayi. Yego Ubushinwa buri kugerageza, ejo bundi hari ibintu bwakoze bushaka gushyiraho ikintu kimeze nk'ikigega gihanganye na bya bigega mpuzamahanga, ndavuga ikigega cy'imari y'isi FMI cyangwa se banki y'isi. Muzi ko biriya bigega byombi bicungwa nka banki y'isi, buriya abantu bayicunga bagomba kuba Abanyamerika cyangwa inshuti zabo. FMI abantu bagomba kwihagarara bayicunga ni Abanyaburayi. Niko bimeze, nta Mushinwa ushobora kujyamo. Abashinwa rero nabo bati kugira ngo ubukungu bwacu butere imbere ni uko dushobora gushyira ikigega cyacu. Abakurikira ikintu cyitwa BRICS, ni ikigega bashyizeho bahuriyeho na Brazil, BRICS, Russia, ikindi kirimo ni Ubuhinde, hakazamo Ubushinwa, hakazamo na Afurika y'Epfo. Ikintu ushaka kugaragaza rero, ibi bintu FPR iri gukora, igafata nk'ifaranga ry'u Rwanda ikaricunga kuriya binyuze mu buriya buryo twabonye bwa systeme bancaire iri gukoreshwa. Icyo bigamije ni ugukubita hasi ubukungu bw'igihugu, kandi koko ubukungu uko bumeze ntabwo rwose ari ubukungu bushobora gutuma umunyarwanda atera imbere. Bigaruka kuri cya kintu atangiye avuga nti
hari umugambi, hari gahunda y'igihe kirekire y'uko FPR ishaka kugira ya leta igaragara na ya leta itagaragara, ariko mu by'ukuri ariyo ikora byose mu rwego rw'ubukungu yewe no mu rwego rwa politiki. Hanyuma umuturage uri mu Rwanda agatindahara, yamara gutindahara ikiba n'iki? Iyo umuntu yatindahaye aba yireba ku buzima bwe, iyo umuntu yaburaye aba areba ashakisha ikintu cyatuma aramuka, ntashobora no gutekereza ko umutegetsi runaka afite uruhare, ashobora kuba afite uruhare mu miyoborere mibi atuma aba mu kaga. Bityo umuturage ntafate umwanya wo gushaka uburyo bwose bushoboka bwo kugira gute, bwo kwivuna abo bategetsi no gushaka guhindura ubutegetsi. Gusa icyo nabwira abantu bo muri FPR cyangwa se abadukurikira ni uko bizamera nka bya bindi by'umutego mutindi ushibukana nyirawo. Ntabwo iyi sisiteme FPR ikoresha mu rwego rw'ubukungu, ntabwo iyi sisiteme ishobora kuzayihira kuko amateka y'isi yagiye abyerekana. Urakoze. ngira ngo bishobora kuba umugani byaratangiye umutego ushibuka, kuko iyo twumvise uburyo ibihugu bitandukanye n'imiryango mpuzamahanga itandukanye yagiye ireba muri iyi myaka ya nyuma imiyoborere cyangwa se n'imicungire y'igihugu ya FPR, amagambo bagiye bayivugaho ntabwo bigaragaza ko uko bayishyigikiye, uko bayifashije bizahinduka cyangwa se byahindutse. Hari mu minsi yashize mwumvise ibigo bitandukanye bivuga ku byerekeranye n'imibare FPR itanga, aho bavuga rwose ko batakiyemera. Bavugaga babihuza n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kuko bo babona ubwo buryo bw'ubuyobozi bwa FPR ari uburyo hari intambara ziziguye n'izitaziguye. FPR ishyiramo amafaranga menshi, hari ibya gisirikari, umubare w'abasirikari ngombwa utari ngombwa ibyo, ariko kubonaga ko u Rwanda gafite abasirikari baruta hafi ibihugu bingahe bifatanije, urebye n'umutungo gifite. Hari babivugaga bakurikije umutungo bajya kwiba hanze, ndashaka kuvuga nko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uburyo bajya n'ibindi by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ubwa nyuma ahangaha ejo twagiraga ikiganiro hano cy'umuryango w'Uburayi, aho inteko ishinga amategeko yavuze iti, baranabivuze abadepite benshi bavuga no mu mibare amafaranga y'imfashanyo n'ay'iterambere bahaga u Rwanda, bayavuga mu mibare bati ibyo ntabwo, icyo gihe babivugira kuri biriya bikorwa bakoreye Paul Rusesabagina n'ubu bigikomeje n'imanza no kumushimuta. Bavuga bati imiryango, bafata ibyemezo bikakaye bavuga bati mubyoherereza Amerika, mubyoherereza umuryango w'abibumbye, mubyoherereze ahantu hose mbese u Rwanda rukura amafaranga, tubagaragarize ko tudashobora gukomeza gufasha u Rwanda mu gihe rufite iyi myitwarire. Nari mbihereye kuri icyo wari uvuze uti imfashanyo, amafaranga y'imfashanyo ntabwo bizakomeza gutyo, umutego wanga ikinyoma ngira ngo uri gushibuka, niba utaramaze no gushibuka, nk'abanyarwanda bikaba biduhangayikishije rwose. Ndetse hari abantu badukurikiye hano rwose bagiye bandika ibintu byiza cyane, aho bavuga ati FPR ifite kuva ku Rusenda kugeza kuri Rwanda Air mu Rwanda. Ni mugenzi wacu wabyanditse. Undi nawe avuga ati
mbere yo kureba umutungo actif hakwiye kurebwa n'umutungo inkomoko yawo passif. Iyi passif niyo yerekana nyiri umutungo. U Rwanda rwa nyuma ya 1994 ni agahugu ka Kagame na FPR ye kubera intambara z'ubwicanyi. Ibyo rero ni ibitekerezo byinshi bagenda baduha kandi bifite imvano. Abandi bati ubujura FPR ikora twese turabubona. Hakorwa iki kugira ngo imigirire ya FPR ihinduke, tugire ubukungu bushingiye ku muturage? Icyo ni ikibazo wabaza, ndetse nawe wenda waza kuvugaho Maître Bernard Ntaganda. N'ibindi hano hari chat rwose ishyushye cyane, aho bavuga bati FPR yagombye kwimika ubumuntu, ukuri n'urumuri. Icyo ni igitekerezo nyine batanga. Undi nawe ati rwose ati abo baturage nyine bavuga ko abaturage nyine banyunyuzwamo umutungo, ati abo baturage nabo bafatwa na FPR nk'umutungo. Birasekeje ariko biranababaje. Nuko n'ibindi ibyo bitekerezo byose, ati abaturage bafashwe nk'amatungo magufi, inkoko zitora mu bishingwe zigatera amagi zitarya zitanamenya aho bayarira. Urumva nyine nagira ngo abadukurikiye bumve ko ibitekerezo Maître Bernard Ntaganda we udusangiza, ishusho uduha atari iyawe wenyine. Abantu bose bakora iki kiganiro ni benshi cyane, ntabwo nshobora kubamenya umubare, ariko hari abo nshobora kubona n'abo ndashobora kubona. Ni benshi cyane bakurikiye iki kiganiro hirya no hino ku isi, kuko dufite imirongo myinshi cyane twumvikaniraho. Hari za YouTube, hari indi mirongo myinshi ibiri live, yose ikiganiro gitambukaho. Ndashobora kubonera keretse nk'ikiganiro kirangiye nkajya kureba abadukurikiye n'aho bagiye bari, kuko ikoranabuhanga rirabinyereka. Nagira ngo rero ngaragaze ko ibi bitekerezo uri kuduha bidatandukanye n'iby'abantu hirya no hino badukurikiye, kandi bose abadukurikiye ntabwo ariko harimo n'abantu bari muri FPR. Wenda babyumva bakumva ari ukuri bakifata, bamwe ntibatange ibitekerezo wenda, ariko ndakubwiye ko bisangiwe rwose n'abantu benshi cyane. Tukivuga ku byerekeranye n'imisoro inyuzwa mu mabanki, nabwo ntabwo ari banki ya Kigali itanga inguzanyo gusa. Ibyo nyine twabigaragaje, kuko ibigo byose, amafaranga yose asohoka mu gihugu agenda agomba kunyura muri banki de Kigali, banki ya Kigali. Ariko n'agaruka yose ngira ngo hari ukuntu nyine anyura muri banki ya Kigali, kuko izo nguzanyo zibyara inyungu. Izo nyungu zijya muri banki ya Kigali. Biriya bigega byose, za koperative, ayo mafumbire, izo mbuto byose, ibyo byose bitangwa na FPR, ni ukuvuga na banki ya Kigali, bikagaruka. Ibyo bintu Maître Bernard Ntaganda, banki nasiyonari ibikoraho iki? Ese banki nasiyonari ikora akazi ki muri kiriya gihugu ugereranije n'ayo mabanki ya FPR? Urakoze Bwana Simpunga, nari kukigeraho ntanga igisubizo cya banki. Nerekanye ko hari abafatanyabikorwa batatu. Ni ukuvuga ngo hari abakiriya ba banki, hakaba na banki nkuru
y'ibihugu. Banki nkuru y'igihugu rero ukuntu ikora buriya ni banki nyine y'igihugu, umuyobozi wayo ashyirwaho n'inama ya guverinoma. Inama ya guverinoma ni FPR, na politiki rero y'ifaranga rimwe na rimwe hari igihe bayirengagiza bakigira muri politiki ya FPR yo gucunga ifaranga. Bwana Simpunga, ibi mvuga ni ibintu nzi. Muri CV watanze byerekanye ko ndi umwe mu bo bita aba auditeur externe bashinzwe za microfinance bemewe na banki nkuru y'igihugu. Asibye ko muri iyi minsi babinyambuye nyine banze ko mbikora, nyamara urebye abantu bafite ubushobozi muri uru Rwanda ni bakeya mu bijyanye n'ibyo bya microfinance, cyangwa se bafite n'ubushobozi n'abafite ushingiye ku bumenyi cyangwa se dushingiye no ku burambe ku kazi. Ndi mu bantu bake bize ibintu by'amategeko, bakaba baranize n'ibintu by'ubukungu mu ishami ryo gucunga amabanki. Ndagira ngo mbwire n'abantu badukurikira, byajyaga bimviramo n'ikibazo abantu bakangira n'amashyari, kuko banki yegeye buriya banki nationale, banki nkuru y'igihugu yashyiragaho liste y'abauditeur externe kuri website. Ariko ndakubwira abakiriya nabonaga abakiriya b'abanyamahanga, kuko bati ibyo byose uyu muntu azi amategeko, abazi n'iby'amabanki. Ni ukuvuga ngo ntabwo twiga gushaka umuntu uzatwigira amategeko cyangwa se umuntu uzadukora iby'amabanki. Ibintu rero ndi kubabwira ni ibintu byinshi mfitemo inkuru. Ngaruka kuri cya kintu navuze nti banki nationale y'u Rwanda ntabwo icunga politiki y'ifaranga nk'uko icungwa mu rwego rw'igihugu, ahubwo icunga politiki y'ifaranga nk'uko bicungwa na politiki ya FPR bishaka. Ndabaha nk'urugero, nababwiye ko ikintu gikomeye muri banki, akazi gakomeye muri banki, igice kigize ishusho y'umugabane cyangwa se y'imari cyangwa se umutungo wa banki ni ibintu byitwa inguzanyo. Nawe natanze urugero rwa 75%. Ariko urebye ukuntu izo nguzanyo zitangwa, ibyo bintu ntarafungwa nagiye byandikaho nerekana ko inguzanyo zitangwa mu mabanki mu Rwanda bibaza ko harimo ikene wabo, harimo kureba nyine ari ikene wabo gusa, niba ari imishinga byabaga n'ikene wabo, ahubwo izo nguzanyo ziri gutangwa muri activity, mu bikorwa bitabyarira inyungu banki, ahubwo ni ibikorwa bituma banki zishobora guhomba kubera ko zidashobora kwishyurwa. Igikorwa cya mbere ngira ngo mvuge ubu ni ibintu byo gushyira mu kubaka amazu. Iki kintu ni ikibazo gikomeye twacyanditseho, abantu bize iby'ubukungu no muri beneri bagiye babyandikaho berekana ko uburyo inguzanyo ziri gutangwa zijyanwa mu byo kubaka ntabwo bifitiye akamaro ubukungu bw'igihugu, ahubwo amabanki azatemba. Kandi nibyo hari banki nyinshi zagiye zigwa bashyira barunda amafaranga mu bantu ngo nibubake amahoteli. Reka nyirangize uracyumva neza. Urumva icyabaye ni iki? Tubitanzeho ubugurangingo baravuze ngo reka tugomba kwerekana ishusho y'u Rwanda gusa, nyamara iryo shusho y'u Rwanda se ayo mafaranga ari kujyanwa hehe? Ntabwo ari kujyana mu kazi kabyara inyungu ku buryo bwihuse. Biri kumvikana? Inzovu za Nyamweru ubu turi kuvugana, reka ndagize gato ntaribagirwa. Ubu turi kuvugana, ejo nari ndi mu mujyi wa Kigali. Urabona uriya murongo uvuye kuri CHK
ukagenda hariya munsi y'ahahoze radiyo Rwanda hariya kuri hariya ugakomeza uriya muhanda uba kuri iriya shuri ry'Ababiligi ugakomeza kera mbere y'intambara ubanza habaga ntuza imprimeri Peter Sente ugakomeza habaga na ambasade y'Abagande ugana ahahoze beka n'ubundi ugakomeza kuri beka haruguru hari perezidansi ariya mazu yose bubatse amazu ariko ndakubwiza ukuri 95% ayo mazu nta bantu bayarimo none se urambwira niba banki wafashe amafaranga y'abaturage ukayashyira kubaka amazu kandi mu kintu gikomeye mu gucunga amabanki ikintu gikomeye ndashaka no kubibwira abadukurikirana hari n'ababizi ikintu cyo gucunga nabi amabanki cyagiye gikubita hasi ubukungu bw'ibihugu byinshi muribuka ikibazo cyabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibintu bya mortgages cyabaye iki batanze amafaranga mu kubaka amabanki abantu babura abajya mu mazu muribuka ikibazo cyabaye mu bihugu bitaga Les Dragons Asiatiques ni bya bihugu bya Singapore ni bya bihugu bya Malaysia ni bya bihugu bya Hong Kong ni bya bihugu bya Thailand bari abantu bafashe amafaranga bayashyira mu kubaka amazu ndavuga amafaranga y'amabanki babura abantu bayajyamo icyabaye niki ubukungu bwabo bwahise bugwa hasi ubu no mu Rwanda mwabonye cya kigo gishinzwe ibintu byo RSSB niba ari RSSB kira twakitaga ke social cyafashe amafaranga y'abaturage kijya kubaka amazu ayo mazu babuze bajyamo ubuke social iri guhumba ubuke social iyo umuturage agiye kwaka amafaranga ye banyarwandakazi iyo umuturage agiye kwaka amafaranga ye yo kwiteganya y'ubwiteganyirize ntabwo ashobora kuyabona bigaragara rero mu rwego rwa politiki y'ubukungu mu rwego rwa politiki y'ifaranga Beneri ni ukuvuga ngo yatezutse ku nshingano zayo ni ukuvuga ngo yigiriye mu kureba ibyo FPR ivuga ati reka twubake amazu tubwire abanyamahanga ngo dore u Rwanda rwateye imbere dufite amazu ayo mazu se ni bande bayarimo ubu ngubu ijanisha dufite nuko hafi 20% ariyo mazu ashobora kuba ni ukuvuga ngo ibyumba 20% n'ibyo bishobora gukodeshwa mwavuzanya cya kintu bagiye guha abantu muri babandi y'amahoteli iyo ni raporo yasohotse amahoteli hafi 150 yafashe inguzanyo mu banki kubaka amahoteli icyabaye n'iki yananiwe kwishyura aya mabanki rero mubona nayo afite icyo kibazo ni ukuvuga ngo ngewe nigeze gukora stage muri BCB guca mu ijambo gato hari n'abagiye bavuga bahugiye mu byerekeranye n'ubumenyi bw'icungamutungo n'ubukungu bavuga ko biriya bintu byakozwe ku bwende bisa naho kugira ngo bahe abantu amafaranga bubake ibyo bintu noneho babura amafaranga yo kubyishyura babifate n'amafaranga yabo bayafate kandi koko niko byagenze kuko ibyo bintu byagiye bigurwa n'abantu bari muri FPR cyangwa se na FPR tuzi biriya by'inganda zaba bacuruzi bose na biriya bintu byose byo kwa ba Rwigara n'abandi na biriya byaba Rujugiro bavuga ko ababiguze n'abantu FPR yatumaga ni ukuvuga ko yabahaye amafaranga nkaho yabashikishije barayafata bubaka ibintu ibategeka kuko bavugaga ko n'abari bamakuza biriya bizu byose ari FPR yabategekaga ibyo bubaka mwubaka ibi FPR ikabategeka kubaka ibyo yifuza kuzafata ikabaha amafaranga abandi bakishima bati tugize amahirwe noneho FPR yarangiza ari amafaranga yabahaye ikayagarura ari
na cyamunara ikoresheje igafata ibintu byabo, abantu bagasubira ku isuka, n'ubwo abantu ngo bakennye. Rwose nagira ngo ntange ishusho y'uko ibyo yavugaga ari ibintu biri mu mico no mu ngiro. Ni ibintu bikomeye, niba ndavuga ngo dufite igihugu mu kindi, ariko ingaruka zabyo ni bya kibazo dufite cy'ubukene. Ariko nanone icyiza gishimishije, ibyaha twavuze by'umutego mutindi, ibi byose byo gufata beka bakayiha uriya mwanya, ni ibingibi abakoze iyi raporo bashingiyeho. Kuko abakoze raporo barareba bati ariko se iyi micungire ya beka cyangwa se imicungire y'amabanki muri rusange mu Rwanda imeze gute? Ubundi kugira ngo utange nk'inguzanyo, kuko ndibanda ku nguzanyo, kuko nk'uko nabisobanuye, ku isi ikintu gituma amabanki yikubita hasi ni uburyo inguzanyo iba izacunzwe. Rwose icyo kintu ni ihame remezo ry'amabanki, yo mu micungire y'amabanki, ni nacyo kintu baheraho gukora bya bindi nise tesite de resistance. Kuko niko nabivuze, 75% by'umutungo wa banki uba uherereye he? Mu nguzanyo. Niba rero utanze inguzanyo, izo nguzanyo utazashobora, ugatanga inguzanyo abantu batazakuriha, ni ukuvuga ngo banki iragwa. Byarabaye mu Rwanda, nuko BCDI bayigurishije, asibye ko habayemo n'ibindi bibazo bya politiki. Ariko njyewe BCDI biriya bibazo byayo njye nari nabivuze kubera ko nakoze mu stage. Njye nari nabivuze, barantuka bati no kindi gukora ubushakashatsi. Ibi bintu muri gukora ukuntu management imeze, ntabwo mbahaye imyaka itarenze 2 kandi ko byagenze. Wari bavuze hari banki ugeze kuvuga ntabwo kibaho, BCR kibaho. BCR kibaho nayo yagize iki kibazo kugeza aho bayigurisha. Yewe na leta yaratanzemo amafaranga, ariko bibora biba biranga kugeza igihe ibanki igurishijwe. Bivuga ngo rero cya kintu twavuze cy'umutego mutindi ushibukana nyirawo, ni ibingibi by'umwanya beka ifite nka banki tuzi iri ku isonga, ariko yagera imbere y'amabanki yo muri Afurika ikaba banki y'igikuri. Ni ukubera iki? Bari no kureba ese iyo beka icungwa gute, n'uburyo leta irimo byabyo ni ikibazo. Ubundi mu micungire y'amabanki amenshi ntabwo ubundi leta yagombye gufata imigabane ingana kuriya, kuko iyo ifashe imigabane ingana kuriya, ni ukuvuga ngo ibigarurira banki ikayicunga uko ishaka. Rimwe na rimwe na bwa buryo bwo gutanga inguzanyo niba bitange bakurikije uko biteganywa n'amategeko, uko biteganywa n'imigenzo myiza yo gucunga amabanki. Nk'ubu ngubu kugira ngo utange inguzanyo, hari ibintu bigenda bikurikizwa uko inguzanyo igenda itangwa. Icya mbere, iyo utanze inguzanyo ugomba kubanza nibura kureba ese iyi nguzanyo nta risike ihari, ese aho umushinga inguzanyo igiye gutangirwa, uyu mushinga uzabyara inyungu, ubu ugatanga inguzanyo. Iyo umaze gutanga inguzanyo, ufata izindi ngamba zituma ukumira ikibazo cyavuka, nibyo bita les mesures préventives. Ibyo bintu iyo birebye muri amabanki nka beka ntabwo ushobora kubibona. Ibyo bintu byose rero nibyo bihuzwa, bikavuga ati ariko iyi banki idakurikiza iyi migenzo yose, iyi banki harimo akaboko ka leta, iyi banki nigira ikibazo, bizagenda gute? Cyane cyane ko bafite n'amakuru y'uburyo n'igihugu kiyoborwa, bafite n'amakuru y'uburyo ubukungu bw'igihugu buba buteye. Nk'ubu ngubu hari principe zikoreshwa.
iyo ari igihugu gihagaze neza mu bukungu bigaragara ko icyo gihugu iyo banki ishobora igize ibibazo igihugu gishobora kwitabara hari principe bita too big to fail too big to fail aho ukurikije ko ubukungu bw'u Rwanda iyo principe ya too big to fail ntabwo ubushobozi bw'ubukungu bw'u Rwanda uko bumeze bushobora na rimwe gufasha banki yaba yagize ikibazo ibi rero niyo bigaruka nyine tukabona ya myanya y'169 mu gihe twiga tuvuga ngo turashaka ko igihugu gitera imbere turashaka ko u Rwanda Kigali iba wa mwanya w'isoko ry'imari n'imigabane hari n'ikindi kintu kinakomeye muri iyo micungire ya beka ndahamya nkomeje ko n'uburyo bwonyine izo loan zitangwa harimo ikibazo ubundi iyo watanze ubundi inguzanyo hari ikintu kimeze nka serivisi après vente bivuga iki wa muntu wahaye inguzanyo ugomba kumukurikirana ukamenya ese ya nguzanyo amafaranga twamuhaye ayo mafaranga yayajyanye aho bikwiye tuzi abantu benshi bari muri mu bayobozi bakomeye bigerera mu buyobozi bwa FPR baha izo nguzanyo barangiza akajya kwiguramo imodoka ziryoshye ibyo twajya tubibona aho umuntu bamuhaye nka $300,000 akajya kuguramo imodoka ya $100,000 kubera iki ntago uwo muntu niba bakubwiye ngo umukurikirane wajya kumukurikirana uri umukozi wa beka cyangwa w'indi banki ugasanga ari umuntu uri mu kazu icyo gihe uzasubira inyuma ibi bintu nkubwira ni ibintu bikomeye ndashaka kubwira abadukurikira njyewe ubwanjye hari kese nzi banki yatsinzwe n'umukiriya kubera iki kubera ko hatabaye cya kintu cya serivisi après vente ntabwo ari banki yo mu Rwanda byagenze bite nimwe mu banki yo muri Kenya bahaye umuturage amafaranga nako ntabwo ari umuturage na entreprise bamaze kuba entreprise umuturage koko iragenda ikora ibyo agomba gukora igira ibyago abakozi bacunga nabi amafaranga bahawe inguzanyo bacuze nabi amafaranga banki iza kumwishyuza ahubwo ati no cyewe nanone kwishyura ibintu byagenze nabi n'ibiki byose njye ndabyibuka hari kabine twakoranaga yo mu Butaliyani y'umutaliyani yarampamagaye irambwira ati uyu muntu ukora umukiriya wanjye tumufashe ute ko agiye kuregwa muri banki barambwira ati shakira ingingo dushobora gukoresha mu mategeko yaduhuza na banki ndabyibuka hari principe twakoresheje yo muri droit commun y'amategeko asanzwe muri droit civil ivuga iti banki igomba gukora serivisi après vente ya serivisi après vente ni ukuvuga ngo gukurikirana umukiriya imukurikirana gute ni ukurana za nguzanyo yazishyize aho bigomba ni ukureba iki ni ukureba niba na kontabilite n'ibiki byose abikora neza icyabaye ni iki habaye ubufatanya kuryozwa ubufatanye sinabyumvikana kuryoza ubufatanye dushingiye kuri iyo principe imeze gute ni ukuvuga ngo banki nk'inzobere mu gucunga yari ibizi yagombaga kumenya nta buryo itagombaga kubimenya reka mbivuge mu gifaransa la banque en tant que professionnel il savait il devrait le savoir il ne pouvait pas ne pas le savoir voilà le principe ya droit commun twakoresheje umuturage cyabaye n'iki zari miliyoni banza hafi banza zari miliyoni 250 icyo babaye ni ukuvuga ngo bafashe
igice kimwe, ikindi gice ariha igice kimwe kubera ko habaye ubufatanye uburyozwa, habaye ubufatanye mu kuryozwa icyo kibazo cyo kuba itarashoboye guhemba. Ubu tugiye mu Rwanda, ni amabanki angahe ashobora gutsindwa? Ni amabanki angahe? Ni amabanki angahe ashobora gukora serivisi après-vente? Ntabwo bishoboka. Ibyo byose nibyo nakubwira ngo turagaruka kuri cya kindi, aba bantu baha amanota amabanki, ibyo byose bagenda babyandika babireba, ese koko izi principe, izi serivisi après-vente banki ya Beka n'izindi banki mu Rwanda birashoboka? Ntabwo bishoboka, kubera ko za nguzanyo harimo ikene wabo. Za nguzanyo iyo umuntu ayihawe ari wa muntu nyine ufite agatuza, abanyamapeti, hari n'ikintu nibagirwa. Ubu mu Rwanda abantu b'abakire ni abasirikare bakuru, abantu b'abakire ni abayobozi bakuru, nibo mu mazu meza, nibo baza mu mahanga, nibo babiyobora. Bwana Maître Bernard Ntaganda, si ibyo ni ikibazo ngo ukiyoborwa na koroneri runaka, ikigo cya transport ngo kiyoborwa na koroneri kanaka, ikigo, ibintu nk'ibyo umuntu akabyibazaho ukavuga ati ese bariya abantu babyigiye he? Babyize ryari? ahubwo abandi ngo basigaye babaye abashumba babo. Ni ukuvuga ngo umucuruzi ariwe wagombye kumererwa neza mu ifaranga, akaba mu nzu nziza, akagenda mu modoka nziza. Ntabwo ariko bimeze. Nyamara kandi ubundi ari umusirikare cyangwa se umukozi wa leta cyangwa se minisitiri, ubundi yagombye kuba umugaragu w'abaturage, agashimishwa n'uko yakoreye umuturage, ntashimishwe n'ubona ahangayitse. Abenshi ubona bahangayikishijwe n'uko hari ikamyo zabo zagiye mu Mombasa, abenshi ubona bahangayikishijwe n'uko hari inzu ye yabuze umuntu uyijyamo kuyikodesha. Ntaribagirwa kubera cya kibazo cyo guhatira amabanki gutanga inguzanyo zo kubaka amazu. Ariya mazu yabuze abantu bayajyamo. Ingaruka ni izihe? Ubu ngubu nkanjye w'umwavoka bari kunsaba ngo sinshinge kabine iwanjye mu rugo nkuremo. Ngaho mbwira, murumva ibyo bintu by'ubusuma biri mu buyobozi bwa FPR? Ibyo bintu asibye ko bizageraho niba bibasaze ko abantu batwumva, Bwana Simpunga, kuyobora igihugu byanze bikunze uko FPR iyobora, niba idahinduye umuvuno nk'uko tuyisaba, kandi nkeka ko ibyo tuyisaba tuyifitiye n'impuhwe, nkeka ibyo tuyisaba biri mu nyungu zayo. Ntabwo turi bya bindi ba Beni wiwi, ba bandi bemera abandi ubwana. Oya, ibintu tubibwira nk'ibi ndi kuvuga ni ibintu byo kwigira inama, aho kugira ngo banyirukane ku kazi cyangwa se bambuze kwikorera kuba umwavoka, cyangwa se bandeke nikomeze kabine yanjye ntange n'uwo musaruro, bandeke nikomeze kuba umukonsulita ari mu mabanki cyangwa se muri ibyo bigo bindi bya leta, kugira ngo ntange n'ubwo bumenyi. Ahubwo urabona nyine mbateye ikibazo, nyamara ndi igisubizo cy'ibibazo bafite. Aho rwose byari inyuma mu bibazo nari kubaze nyuma. Ese ubwo bumenyi bwose, uwo musanzu watanze, ukurikije ubumenyi wari ufite, ubu ngubu tuzi ibibazo wagize, ugafungurwa bakagutoteza. Ubu ngubu nta bushobozi ufite bwo kongera gukora mu bigo bya leta cyangwa se mu bigo byigenga, cyangwa se ngo ufungure kabine yawe wongere wiyungayunge. Maître, ubuzima bwawe nk'ubu ngubu bumeze gute mu byerekeranye n'ubushobozi bwo kuba nawe wagitanga umusanzu mu gihugu, kuko nicyo twari tugezeho? Nkeka ko abanyarwanda bose barabizi,
iyo bagiye muri iyi nzira yo kurwanya ibibi byo kwanga akarengane FPR ikorera abanyarwanda, icyo bakora ni ukuguca amaboko. Ni ukuvuga ngo rero kuva nafungurwa sinshobora kongera kuba auditeri wa za microfinance, kuko kuba auditeri byemerwa na banki nkuru y'igihugu. Ubu ngubu hari abantu bajya bampamagara ari abo hanze bakavuga ati bite ko twakubuze bite, nkavuga ati ntabwo nshobora guseritifiya amakonte yanyu. Uretse n'ibyo kabine, nari mfite kabine nikora ku bwanjye, iyo kabine bayimye ibyangombwa, iby'ubwavoka bo banze gusubira. ni ukuvuga yuko uburenganzira bwo kugira ngo ukore babukwambura rwose, babukwima. Barabukwima mu rwego nyine bw'iterabwoba, mu rwego rwo kwereka n'abandi bati nimureba uriya yakoze ibi ngibi, dore uko twamugenje namwe muzamera gutya. Nkeka ko ibyo ni ibisanzwe, niko leta z'ibitugu zikora, ariko njye nkunda kubwira abantu ko ibyo FPR yaba inkorera byose njye mbishyira mu rwego bw'ingamba z'umujenerali afata igihe yatsinzwe urugamba. Ce sont des stratégies de perdant. Ntabwo ibyo bintu ari byo bizatuma ntakomeza umurongo niyemeje, kabone n'ubwo bimbabaza cyangwa se bimpungabanya, ariko guhungabana gukomeye ntabwo gushingiye kuba umuntu adafite ibintu. Guhungabana gukomeye ni ukuba udafite ukuri. Ibyo rero rwose ni n'umwanya wo gutanga ubutumwa. Ibyo bankorera byo, yewe uretse no gusura kuri ako kazi, ubu sinshobora na pasiporo barayinyimye, urumva perimi yanjye yo gutwara imodoka barayinyimye. Nkeka ko bana na diplome banza bayica, sibyo ko iyo baciye mu Rwanda nta n'ikintwaye, hari indi ifite yiruta wenda nanayirisha agize nuko bigenze. Ariko ibyo ntacyo bintwaye njyewe, kugira ngo nshimishwe no kumva ko bampamagara ko kamyo yanjye yaguye, bampamagara ko inzu yanjye yabuze abapangayi, njye nshimishwa no guhamagarwa n'umuturage ambwira ati ahangaha badusenyeye, ahangaha nahohotewe, wadukorera iki kugira ngo udufashe uturenganure. Ikindi nkiri kuri icyo kibazo wambajije, ibi bintu byo kunca amaboko ntabwo rwose ari byo bizatuma hataba impinduka mu Rwanda. Mwabonye ko hari n'abantu basigaye banavuga n'ibyo twatinyaga kuvuga. Kera ejo bundi nigeze kubwira uriya mukobwa umwari Diane, mubwira nti mutaravuga, famiye Rwigara itaravuga, numvaga meze nkaho ndi umusazi, kuko ndabona ariko se umuntu umwe muri 12 uhaguruka akavuga abandi baceceka, aho koko se ndi umusazi? Ariko ahagurutse, kuko uriya muryango mbene n'umwanya bariya n'intwari, bahagurutse bakavuga, bagahagurutsa abanyarwanda, bakerekana akarengane, naravuze ni ariko burya Rwanda ntari umusazi. Urumva? None haje n'abandi ba Karasira, murabumva, haje ba Apotre bandi, haje ba Idamange, naye nibabye na mugenzi wanjye we sinavangwaraje n'ubundi yaratuye ahari, ndavuga Madame Victoire Ingabire. Ibyo bintu rero naribwiye FPR, none mbibwire, niyo bakwica banyica, ndakubwiza ukuri, ubu ngubu impinduka ntishobora guhagarara. Hazavuka abantu bakomeye, bavuga ibikomeye, bakora akazi gakomeye karenze ibyo. ngo aho kwica gitera wakwica ikibimutera. Aha, sinzi impamvu rero abantu bo muri FPR bakomeza kumva ko gukoresha ibintu by'igitugu. Wari uvuze ngo nakora nk'akantu aka ngaka, hari akantu
abajene bakunda kuba cyangwa abanyapolitiki batera urwenya, ubanza ari nyakwigendera Patrick Karegeya ngo wabivuze ngo iyo FPR yakwanze ngo niba ihinze urusenda ubanza iyo urandura, cyangwa ubanza aho wahinga urusenda ntabwo rwakwera. Ariko sinzi niba abantu muri FPR bandeba kuri radiyo yanyu na televiziyo, ibyo byose barambona. Ubu se ntabwo ndiho, ndacyariho kandi nkeka ko ntanameze nabi. Ni ukuvuga ngo rero ni bya bindi ngo inyoni ntabwo ihinga ariko ibaho. Nkeka ko niho narangiriza subiza icyo kibazo warumbaje uko mbaho. Inyoni ntabwo ihinga ariko ibaho, kandi uburyo bakoresha ntabwo bizatuma abantu basubira inyuma, kuko icyo turwanira kirahari. Igihe cyose icyo turwanira gihari, nkeka ko abantu nkanjye bazabaho banakomeye, banavuga bikomeye, banarwana intambara y'inkundura kundusha gukoresha imbaraga nk'izo nkoresha. Reka dusoreze ikiganiro cyacu hano rero, Maître Bernard Ntaganda, nubwo ntashoboye no kukubaza na kimwe cya gatatu cy'ibibazo nari nateguye ngira ngo rwose ngushimire ibintu byinshi byiza udusobanuriye, kandi impamvu nshimangira agaciro kabyo ni uko uri umuntu wabibayemo, ukaba uri umuntu n'ubu ubirimo. Ntabwo ari kimwe n'uko umuntu yaturuka ibunyanaka, umuntu yaba ari ibunyanaka ikantarange mu mahanga runaka ngo avuge ku bibera aho ngaho, kuko we ubirimo, urabireba umunsi ku munsi, isaha ku isaha. ndagira ngo ngushimire, ariko rwose ngira ngo mubwire ko niba nta na kimwe cya gatatu cy'ibibazo nari nateguye dushoboye, kuko buri ngingo yose wari uyifiteho nyine ubuhamya, uyifiteho ingero, ku buryo umuntu kuguca mu ijambo burya byatuma bitumvikana neza, akaba ariyo mpamvu. Ariko ngira ngo udusezeranye rwose yuko tuzapanga, tuzashaka ikindi gihe n'ibyo bibazo tukaba tugenda tujya imbere muri ibyo bibazo bifite ukuntu bituma abanyarwanda babona isura y'ubuzima barimo. Ni ikintu gikomeye cyane iki kiganiro, ndagifata mu by'imena abanyarwanda dushobora kuba tubagejejeho. Hari igihe umuntu aba mu kintu ntiyumve impamvu, akumva arababaye cyangwa akumva arishimye ariko ntamenye impamvu. Ikiganiro cyawe rero ni ikiganiro cyafashije abantu kumva ubuzima bwabo, uburyo buriho n'ubuzima bw'igihugu cyabo. Ndagushimiye rero, ngira ngo nkureke uruhuke. Maître Bernard Ntaganda, wafata ijambo usezera ku badukurikiye. Murakoze. Wari uvuze uti ntabwo na kimwe cya gatatu cy'ibibazo bateguye ntabwo washoboye kubibaza. Nanjye nagira ngo umbwire abadukurikiye, ni byinshi twagombaga kuvuga. Nkeka ko bisa nk'aho ari umusozi ngiro, nk'uko nabivuze. Ibintu by'amabanki, ibintu by'imisoro, ubundi ni ubumenyi rwose bwagutse. Hari abikoraho teze ya dogitora, hari abikoraho ubushakashatsi ku buryo bwagutse. Nkeka ko tuzagenda tugerageza kubiganiriza abanyarwanda, wenda abantu bumve ko tuguma muri bya bindi bya politiki. Bamwe bavuga ko ari bya politiki, bamwe bavuga ko ari ngo byacitse. Tunavuga n'ibintu bifatika. Hariya nerekanye ko iyo FPR ivuga ngo ubukungu bw'u Rwanda bumaze imyaka 26 bwiyongeraho 8%, 9%, warangiza ugasubira inyuma ngo igihugu gifite ikibazo cy'uko abaturage biyongera cyane. Barangiza bavuga ngo abaturage biyongera cyane kuri 3%. Ubundi abaturage biyongera 3%, ubukungu bukiyongeraho 8%, nta n'ikibazo byatera. Kuki se bitera ikibazo? Ngira ngo uwakwinjira mu bintu bya FPR akinjira mu bintu by'ukuri bya ekonomi n'ibyo byose, rwose ngewe nkunda gukoresha ijambo rishekeje, ngewe mbisekesha iryinyo rimwe.
uravuga ngo mufite ikibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage kandi abaturage b'u Rwanda biyongeraho 3%, ubukungu bukiyongeraho 8-9%, warangiza ngo ufite ikibazo cy'ubwiyongere bw'abaturage. Bivuga ngo rero ubwo bukungu ntaburiho. Nkaba rero nasezera shimira abanyarwanda abumva ikinyarwanda badukurikiye, kandi nkagira ngo shimire radiyo televiziyo Urumuri, nagushimire nk'umusaza w'inararibonye ukuntu rwose utunganya ibiganiro bigaragara ko harimo ibintu by'ubushishozi, bigaragara ko harimo ubunararibonye, bigaragara ko harimo kureba kure, ku buryo natwe binatwubaka uburyo tugomba gusobanurira rubanda n'uburyo tugomba gutanga ibisubizo bihamye kandi bisubiza neza ikibazo umunyamakuru nkamwe aba yatubajije. Murakoze cyane rero, Imana ibafashe mwese. Nawe ugira umugoroba meza Maître, mu izina ryanjye rya radiyo Urumuri rwose turagushimiye, ndetse no mu izina ry'abadukurikiye bavuga bati nk'uyu Musakusa niko bayise, ati Maître Bernard Ntaganda, intwari ntagereranywa, ukwiye kuba chef de la magistrature supreme, waritanze n'ubu ukitanga, kandi ni amagambo cyangwa se igitekerezo rero gisobanura ibindi abandi batanze tutasubiramo, kugira ngo nyine nkwereke ko ari radiyo Urumuri twanyuzwe, ari n'abadukurikiye banyuzwe. Ahasigaye nkwifurije kugira ibihe byiza, kandi mvuga nti naho ubutaha kuri bya bibazo byinshi byasigaye. Mugire ijoro ryiza Maître. Murakoze cyane nanone.